Shalom shalom. Uyu munsi ni kuwa gatatu ni tariki 29 kwezi kwa karindwi 2026. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Ibirango bitatu bigaragaza ko umuntu ahetswe n'Imana kandi ntacyo azaba. Yesaya 6 aravuga ngo nimwumve mwanzuro ya Yakobo mwe awushyire mu izina ryawe. Namwe abarokotse bo mu nzu ya Isiraheli mwese awushyire nk'umuryango wawe. Abo nahetse mukiri mu nda nkabaterura mukivuka. Hari abantu Imana ijya yerekaho ibimenyetso by'ubuzima mu buryo butandukanye, ikabibereka wenda mu buryo yabarinzemo uburinzi bwayo mu nzira hirya no hino ahantu hatandukanye, ikabibereka wenda bishingiye ku bo bari kumwe nabo, umuryango, ababyeyi. Ibyo ni ibimenyetso by'ubuzima. Ariko hari n'ibimenyetso bigaragaza ko umuntu ateruwe n'Imana. Ikimenyetso kigaragaza ko umuntu ateruweho n'Imana ni uko Imana imuvugaho kandi igakomeza kumuvugaho ibintu byiza no mu gihe ari guca mu bintu bigoye. Nubona Imana ikomeza kuvuga amagambo yirepeta yisubiramo y'ibintu byiza, ukumva iravuga ngo nzabana nawe, ukumva iravuga ngo nzaguha umugisha, kuvuga ngo nzakugira ukomeye, kuvugira ngo nzagukoresha iby'ubutware, ndetse kongeramo ibanga rikomeye ryo kuvuga ngo nzakwiyegereza unkorere. Nuzajya wumva ayo magambo uzajya umenya ko ibyo unyuramo byose uteruwe mu biganza by'Imana. Ikimenyetso cya kabiri kigaragaza yuko umuntu ateruwe n'Imana ni inshuti. Imana hari ukuntu itaguhereza abantu benshi ariko ikagira umuntu umwe isiga mu buzima bwawe. Uwo muntu umwe ukaba yagumuguhera nk'umugisha kuruta kuba wagira inshuti miliyari. Dawidi ntabwo yari kuzigira bikunda ko yaba umwami hatabayemo Yonatani. Uru rugero rumpora mu mutima kuko ngewe na buri gitondo yose navuga ngo Mana umpuze na Yonatani muri uyu munsi wa none. Ba Yonatani ni ibiraro byambukiraho amasezerano y'Imana yatubwiye biva mu mwuka byambara umubiri. Bijya bigorana kenshi, bizahora binagoranye. Imana ivuze ibintu ntihabeho umuntu bicishwamo. Hari igihe umuntu aruzinga igihe kitayimo bikagenda. Hari abantu benshi bagiye ibihe byabo byo kugenderwa bigera ariko ntibinjizwe mu masezerano n'ikintu kimwe, nuko batahuye n'aba Yonatani. Se nakubwira umwirondoro wa Yonatani ni munini cyane, byatwara imyaka myinshi. Ariko kimwe mu magambo nakwibutsa ku buzima bwa Dawidi, Yonatani yari yaremeye gufata urupfu rwa Dawidi ararupfa. Bamutini gute umuntu apfira undi? Kambikubwira. Ubundi umwami yo mwitambitse ashaka gukora ikintu ni we yica. Yonatani yajyaga yitambika urupfu rwa Dawidi gute? Nuvuga ngo Sawuli yagambiraga kwica Dawidi, Yonatani akabimenya. Yonatani akagenda akajya guhiga Dawidi mu ishyamba aho yagiye kwihisha. Hanyuma yamara kumusanga akamubwira ngo namenye ko papa afite imigambi ni arashaka kuguhitana. Ariko ntugire ubwoba, ndaza kumuburizamo imigambi yiwe. Kandi kuba umwami ibyo uzaba umwami nta kizabihindura. Umuntu ukora igikorwa nk'icyo ngicyo aba yitambitse urupfu rwawe. Ikimenyetso kigaragaza yuko urugendo urimo Imana iguteruye mu biganza. Ndi kuvuga ku bantu bateruwe n'Imana mu biganza, ntabwo ndi kuvuga ku bantu bagendeshwa n'Imana mu mihanda nubwo twese bitubaho. Ndavuga ku bantu bateruwe n'Imana mu biganza kugira ngo uze guha agaciro ibyo ujya wumva. Inshuti shaka kuba atari inshuti nyinshi ariko akaba ari inshuti imwe. Kandi iyo nshuti ntabwo yisengera gusa, oya, kuko bari kwisengera gusa abantu benshi baba bafite bene izo nshuti nyinshi. Ni inshuti Imana iguha, cyangwa se hakabamo lack of communication, hakabamo kuburana kubera nta cyabahuje. Then you play, the moment you are playing you comes back to the real connection. You senga wa muntu murahuzwa ariko ntimuhuzwa ngo aremwe, muhuguzwa kuko yarasanzwe ahari. Iyi si rero ifite ukuntu isi ibirango. Donc iyi si ifite ukuntu isi ibirango, ugasanga umuntu wawe agomba kuza yambaye umwambaro wenda utukura, none isi igashaka uburyo kimwambika umwambaro w'ibizinga w'umukara ucitse ushaje, mukaba mwahura ari mu mwambaro mubi ntumumenye kubera isi yamuhinduriye ikirango. Dawidi na Yonatani bari abana babiri batandukanye. Dawidi akana katawe, kajugunywe, karetswe ndetse kasizwe mu ibanga, donc ibyako nta hantu bibarwa n'abakuru bako ntibakemeraga. Jonathan umwana w'umwami uri kuri hiti, urenze, ukomeye, uzwi, wubashywe, ndetse bivugwa ko uwo mwana ari we agomba gusimbura papa wiwe. Ariko kumva ngo bahujwe n'iki? Nta mbaraga nyinshi Jonathan yashyizemo. Byari umutima wewe kuba yabasha kurescue ubuzima bwa Dawidi kuko byari umuhamagara Imana yamugeneye. Ni nka Mariya kugira ngo atwite inda ya Yesu se yakoze amasengesho y'imisi 70 atarya atananywa. Oya,
Mariya ni ubuntu yagiriwe, it was grace. Ndi kuvuga ibintu biba ku bantu rero baba bafitanye n'Imana urugendo cyangwa se amateka, sometimes ayo mateka atavugwaho cyangwa se abantu batayazi, ariko ari urugendo runini rw'ubuhamya. Niba uwo muntu mufite mu buzima bwawe, you have to respect that person. Ariko niba atanahari ukaba wumva byanga bikunda hari umuntu, uwo muntu ashobora kuba atari umuntu wa bugufi bwawe. Ntabwo umumenya kuko mwiganye, ntumumenya kuko mwakoranye, ntumumenya kuko mwaturanye, ntumumenya kuko mwasenganye. Ashobora no kuba ari n'umuntu utanasenga. Alo, birashoboka ko uwo muntu yaba ari n'umuntu utanasenga by the way. Ushobora no gusanga ari n'umuntu udafite imico imwe, mutari buva mu bwoko bumwe, ariko uwo muntu ugasanga mwahuye, ubuzima bwawe n'ubwiwe bukuzuzanya. Ndagusabira iki gitondo nk'umutambyi mu izina ry'Umwami Yesu Kristo ngo uwo muryango wawe nufunguke, uhuzwe n'uyu muntu mu buryo bw'igitangaza, mu buryo budasanzwe, mu buryo bw'ibintu bitamenyerewe. Hanyuma ikindi kimenyetso cya gatatu kigaragaza ko uterewe n'ibiganza by'Imana. Mwibuke ko reference nabahaye y'icyanditswe iri muri Yesayi, nahabasomeye abo nahetse, mwebwe abo nahetse mukiri batoya nkabaterura mukivuka, abo nahetse mukiri mu nda nkabaterura mukivuka. Yesayi 6:3, nkabageza mu za bukuru. Ndiwe niko ijambo rivuga, ndiwe Mana ishimwe. Donc ndiwe babivuze ngo ndi uwo nguwo ubona muri ibyo bimenyetso bitatu. Ibyo ngibyo mbonamo niwe ndiwe, kuko n'Imana yidescribinga kuri Moses mu Kuva 3 yaramubwiye ngo Mose amaze kwegera igihuru cyakumurira ariko akabona ntabwo gikongoka, yaravuze ngo uzavugire Farawo yuko nitwa ndiwe wayabantumyeho. Donc Imana ivuze ngo ni ndiwe, ibivuze ngo nguhaye gato ku gisobanuro cy'izina ryanjye, ariko rebera mu buryo ngendana nawe, rebera mu byo uri kubona aka kanya, rebera mu byo ndi kuvugana nawe, uraza kubonamo indi pourcentage nka 50% y'ikindi gice utari kumva cyanjye. Nanjye rero ndi kuguhishurira kimwe mu bice bigaragaza ko Imana iguteruye mu biganza. Kandi abantu Imana iteruye mu biganza kankubwire ngo si benshi pe, kuko uri mbaye ntakuvuze naba ntatumwe n'Imana, si benshi, ni bake. Mana ishimwe. Ariko muri bo ndizera ko uri umwe muri abo, niba ugiriwe n'ubuntu bwo kumva aya makuru. Mana ishimwe cyane. Ikimenyetso cya gatatu kigaragaza ko umuntu ateruye mu biganza n'Imana ni inzozi. Mana ishimwe cyane. Ni inzozi. Murabizi ko inzozi zifite ibisobanuro byinshi. Hariho ibitabo by'amateka bisobanura inzozi, hariho abarimu basobanura inzozi, hariho abantu bafashe akazi ko gusobanura inzozi. Amazina y'umuntu arose ibi bisobanura ibi, urya ibi bivuze ibi, unywa ibi bivuze ibi, wambaye ibi bivuze ibi. Va kuri ibyo, ntabwo ari ibyo ndiho ndavuga. Ibyo ngibyo nyine ni ubwenge duhuriza hamwe n'ubumenyi umuntu afite, nakuka akamuriho akaba yabasha kugira uburyo asobanura ibintu. Ariko njye ndavuga ku nzozi zigaruka kenshi ku buzima bw'umuntu, zimwereka stili n'ubundi ibintu, ariko akabona biraba. Ibintu rose ukabona bigira igihe bikaba. Sometimes ukarota n'ikintu kanakibagirwa, ariko ukazajya ukabona nyuma y'igihe runaka cya kintu kirabaye. Hari ukuntu umuntu yibagirwe arota inzozi akanayibagirwa uwo mwanya yayirose, ariko nka nyuma y'igihe after some time, nk'umwaka, imyaka 3, imyaka 5 cyangwa se n'ukwezi cyane icyumweru, bya bintu akashido ukabona ariko bibamo kuvuga ngo si ibintu nabibonye hehe, ko numva ahantu nabibonye. Umutima ugahita kwibutsa ntabwo uzi ko wabirose, wabanje kubibona mu nzozi. So kurota ibintu ukabona biriho biraba, ukabona biri kuba inshuro nyinshi, ibintu kavuga ngo ibintu biri positive, iyo ubibona ukabona ibyo bintu biraba, niyo kaba ari akantu gato, niyo ko wari ukurota utoragura igiceri cya 5, Mana ishimwe, niyo byaba ari ukurota ubona agashishi kari kwambukiranya umuhanda, urumva n'inzozi ntoya cyane. Ibyo bintu iyo ubibona ujye umenya ko uteruwe n'Imana mu biganza. Hari ikintu kikurimo kitari mu bandi bantu. Yosefu ikintu cyamugize umuntu ukomeye, yari afite umwuka wo kumenya, yararotaga ariko akanarotora n'inzozi, bwari ubwenge bw'Imana. Ba Daniel kugira ngo bagire ubuhanga n'ubumenyi, birivuga ngo bari abahanga ku buryo umwami yabuze undi muhanga nkabo. Bari barasomye ibitabo by'Abakaludayo, bamenya ubwenge n'ubuhanga, baba abantu barota inzozi bakanazirotora. Inzozi ni kimwe mu bintu bigaragaza ko umuntu urota inzozi ari umuntu ukomeye. Kankubwire ngo umuntu urota inzozi, sorry gukoresha ijambo, umuntu urota bene izo nzozi, Satani amuprofisi yamugira umukozi we mwiza cyane. Kandi hari abantu benshi yazana kuri we. Hari abantu benshi bakira ama inspiration y'indirimbo baririmba mu nzozi, bakaziririmba isi yose ikazikunda, kandi ari abasataniste.
indirimbo zabo zikagira amatraction, wajya uzumva ukajya wumva agiye n'umutingi turi kugendagenda muri wo, kavuga uno muntu bino bintu yabikuye katari umunyamasengesho, ko atari umunyamavuta, wenda turabizi n'umulesbienne, turabizi wenda n'umutinganyi, turabizi wenda ni ikihebe, turabizi wenda afite kesi nyinshi cyane. Izi ndirimbo zikuye aya mavuta cyangwa se ubu buntu butuma ibintu arimba bikundwa n'ubu, hari ahantu inspiration y'indirimbo yavuye. Noneho rero the same time aba bantu n'ibyo mpano zabo zije zikaba occupé n'Imana, Imana ikabashepinga muri karakteri, ikabemeza intege nke z'ibyaha, bakemera gukizwa, bagahindukira, bakemera kuba prayer warriors, bakaba abanyamasengesho mu muriro. Yewana, aba bantu ndakubwiza ukuri inshuti yanjye, bava mu bwoko bukomeye. Uyashobora kuba ari umwana ugatangira kwibona ku kana kawe k'imyaka 2, 3, 5 kakubwira ibintu 6, 7. Uyu mwana amenya ko afite Imana ikomeye. Nibuza ahantu haba ubwami bw'Imana, haba abantu b'Imana basenga mu mwuka n'umukuri, bemera impano z'umwuka zose, bakoreshwa n'Imana ibimenyetso n'ibitangaza, umwana agenda umujyana ategurwe, mujyana mu biganza rerwe, azavamo umuntu ukomeye. Kuko hari n'ukuntu umuntu ahuzwa n'umuntu azikazamufasha kumba umuntu uzasenya ubuzima bwe bwose, kuko wenda ikirere ajyamo umuntu ntabwo acyumva. Hari usaba umuntu afite impano ariko ibintu by'umwuka ari ibintu yumva nk'ibintu by'abashyitsi n'abimukira kuri we, abyumva nk'amateka yize, yiga uburyo ki abantu bavumbuye imibare, geography, uburyo isi yabayeho. Urumva bene uwo muntu ntiyakorera mu by'umwuka ngo bikunde. Niyo mpamvu iyo umuntu afite iby'umwuka yegerezwa abanyamwuka kugira ngo bamutegure mu isi y'umwuka, mu connecting n'ikirere cy'umwuka. That's why Paul yajyaga avuga ngo mwibuke, akavuga kuri Timote, akavuga ngo naragusengeye nkurambikaho ibiganza ngo heshe impano z'umwuka. Kumva ngo yabatije abantu arangije barambikaho ibiganza ngo bakira impano z'umwuka, bakira impactation. Nuvuga ngo byabaga ari ibintu agendana afite muri we, gukiza, ibitangaza, yerekwa, ubuhanuzi, byabaga bigendana n'ururimi rwiwe, ntabwo yabisomaga mu bandi ngo abyumvira ahandi. So numvaga izo sinye zombi nazikubwira, nubwo hari n'ibindi bimenyetso byinshi bitandukanye tuzagenda turebera hamwe muri message y'umunsi umugambi Imana ku buzima bwacu. Dufite ikibuga kinini Imana yaduhaye cyitwa igitondo cy'ubuhamya. Buri gitondo saa 10 dufite amateraniro ari live hano kuri YouTube channel yacu. Please ndakwinginze, karibu Pastor Eric Nsengumuremyi, joininga nabuze tubane. Ibi ngibi tuvuga dufata n'umwanya wo kubisengera, by'Imana tubwira dufata umwanya wo kubigenderamo. Ntabwo tubyumva gusa kuko amakuru nk'ayo yiyumvishije ntuyasengeremo, izi information daimon irazikwiba. Niyo mpamvu Yesu yatanze urugero aravuga ngo umwe yabibye amasaka ngo agwa ku kara ahantu hatari ubutaka. Yewe ibisimba biraza birayatoragura amera nk'atigeze abiba, nyamara yari yabibye. Ariko wari wabibye mu butaka bwiza. Ubutaka bwiza rero ni igihe wumva ijambo ukagira n'umwanya uhagije wo kurisengeramo. Karibu mu isaha imwe n'Imana, 1 hour with God. Karibu mu isaha imwe n'Imana, dufatanye kuba muri uwo mwanya mwiza wo gusenga. Ijambo ryashoje rivuga muri Yesaya 6:4, nkabageza mu zabukuru ndindiwe, muzarinda imvi z'uruyenzi nyibaheka. Wakira isezerano ryo guhekwa n'Imana mu izina rya Yesu. Hekwe n'Imana, urubyaro rwawe ruhekwe n'Imana. Birashoboka ko waba ufite warabyaye, ufite umuryango cyangwa ari ntawe, ariko tangira wirebere mu ishusho yo guhekwa n'Imana. Ninjye waremye, ninjye uzaheka, ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza. Wakira agakiza k'Imana muri iki gitondo cy'umunsi wa none. Birashoboka ko uciye mu bintu byinshi byagiye bikuremerera. Gukiza k'Uwiteka Imana ni kube ku buzima bwawe, ni kube hafi yawe, ni kube mu ntekerezo zawe, ni kujanjagura ibintu byose byari bikuremereye. Umva uko ijambo rivuga ku bantu bahitswe n'Imana ngo bidatsinze Satani azajanjagurirwa agahanga imbere yanyu. Mariko bakavuga ngo ibimenyetso byago bana bizeye niyo barye ibyica ntacyo bizabatwara. Aba nabizeye bahetswe n'Imana. Ntago ari umuntu wese ury'uburozi ngo abeho, hoya abarya uburozi bakabo baburiye nabahetswe n'Imana. Mana ishimwe cyane. So rero we connecting ni network. Turi mu sozo w'ukwezi kwa 7 turasenga kugira Imana ifungura ikirere cy'ubuhamya n'amashimwe y'ukwezi k'8. Ube maso muri iki gihe turi gusengera umuryango, Imana ihembura ubuzima bwawe. Twabivuze ko iyi minsi ari minsi yo gusenga kugira ngo famille zihemburwe. Huzwa na babantu, huzwa na yamigisha. Mana ndagushimiye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, nati umugisha wakunze wa message umugambi Imana ku buzima bwabo ndetse n'abakurikira igicaniro cy'ubuhamya. Mu isi yose bagubwe neza, bagirirwe neza nawe, ubuntu bwawe bubarogote, bubarinde, bubabe hafi, batoneshwe muri iyi si Mwami, batsindishirizwe muri iyi si Data, bagwize
imbaraga n'ubwiza n'icyubahiro. Uyu munsi ubabere mwiza, kandi mwami bagaragare nk'abateruwe mu biganza nawe. Natuye ibyiza bikomeye kubasangiza abandi ubutumwa bwiza ku isi yose. Imigisha yabo ibe imigisha itabarika, mahanga yose aho bageze hose babe abaguka ndetse n'abera abandi umugisha mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Amen.